bari gukorana yanyandikiye biraje bijye hanze ngo ninifatanye na yaguturwanye Godfather ikigarasha kira hasinje byose nkabishyira hanze ese muri mubiki mwakwitonze ubwo reka nze fata screenshot atari yabisi ari hehe uyu ngo witwa ngo ni John Buranga di ye singuyu ndabifashe batangiye kwita Godfather ngo ni shitani uyu John Buranga siwe bahora bakomunikatingana siwe waje kunsaba ngo ihuze na yago mukozi soni shitani you guys ayo macakubiri yanyu umuntu abayanze nibyo mwamushakuza ama video yo urete kubona video imana imbabariye nimba uyu muntu ahagaze mukuri neza yashyira hanze video yose uko twari turi kumwe mwitonde hano hanze hari ama video y'abana b'abakobwa uriya yari kure yanjye ibaza ariko iyo tuba turi kumwe ibaza iyo tuba turi kumwe niyo mpamvu yahunze se ibyahagiye kugira gute agiye gukora iki ahunze iki mu Rwanda hari agatsiko kahaba ko mwicara mu gasoma ngwaga ngo ahunza mu Rwanda hari agatsiko kahaba yago yavuze ko yaho kaba hose uretse ridira nkubite video y'umwana w'umudije yari codinze ndamutse nyishize hanze mu DJ yacha kiwe jihad of course njewe ntari bi kuko video ese mbabaze udupipi twanyu turi video iyo muri mu byumba mukora ibiki mugira mute mbabaze ikibazo kimwe yo mwicaye gutyo ubwo ibyo mukora ngenda bize aha nari ndi muri privacy ya ntabwo ndi umuntu wo kwicara ngo ngende ni recording never ariko ikibazo ni uwari codinze ahubwo imana ishimwe ubwo yanayishyize hanze amfashe ayitange yose be kumupfuka murebe kuko nari narambiwe amagambo yanyu we abandi nkubonye igitanda vuba alors iki gitanda muzi igihe nkimaranye aha nari iwanjye mu cyumba ubwo se mubwira yuko nkiryamye n'inshuro zingahe n'abo tukiryamanamo uretse uyu nguyu twakoresheje iyakuri akarecording afite purpose kandi ikintu cyose iyo gifite impamvu ibigomba kuba naho kuza mwikwitwikira video yanjye ngo dupfukiranye ibihari ntabwo bishoboka ahubwo jyewe ninzishyira hanze murage urumva ibi video yabaye ikibazo ibintu by'abantu babunaniwe kuryama ngo basinzire aba alors ngo baravuga ngo bagira ninde se bakubwiye ko nacecetse umunwa wo kuvuga nta musi n'umwe ntazavuga uzanye ataka nzamwataka uzantuka nzamutuka nizi n'iki kiganiro ni specified iri recorded nzicara nyumve bitandukanye n'ama record nagiye nakira nicare nyumve buri muntu wese mu mwanya we nge ngenda mugutwe mukibwira yuko njyewe ngo jihad ngo azinjira ahantu inde jihad oya nta kibazo jihad ahubwo mwitegereje neza ngo sinshaka buretse mwitegereje neza iriya video ngo jihad ntaga reka nzanye ndashaka kwibafotorera neza nkayibereka neza noneho inyerera da inyerera hano abamwirirwaga muvuga ngo ntambora ushobora no kubona yuko wicara urebe neza ngo abwira video umuntu ayirebe neza ngo ntambora agira ngo ariko ubundi mbaze ngo ubundi ngo we ngo ubundi ngo abikora ate ahubwo uwo muntu nawe bashyizeho video mukareba nawe uko yikoraga tuzizane mubwire yago muti azane video z'umuntu uvukana n'uwo kuri Kiss FM ufite azishyire hanze ewe ufite ibyuhunze uhunze ibyo wakoze kubera ko bahangana n'ibibazo byakubereye urusobe jihad amagambo avuga aha nta kintu ashobora gukora n'ukuza agahutera akagira gutengwa abantu ngo bazana ba mugende kuri pwe nimba umuntu aje avuga ikintu ko mwese hano mwigize aba feminist mukavuga ngo abana b'abakobwa barari kodinzwe ishuro nyinshi kandi mutagira ngo n'uyu muntu washyize video hanze
njewe namureka uya ahubwo ari hehe ngo muhindi cyashya kuko hari hari somo shaka kubaha mwaramenyereye murakabyaje hadi bundi we bundi we ariko we ubundi agira naga pipi sinzi uko ate ahubwo mwambonye cyangwa ntimwambo uwo muntu se wakuri code inzura urabamutwereka ndashaka ko agwe abiyereka akaza muri video uri kumva noneho nge nyuma yuko yiyerekana muri video nawe turi kumwe nze mushyire hanze neza vizuri sana amafoto n'amavideo ndabifite ariko gese ushobora gushyira video y'umuntu yubga y'umuntu twaganiriye cyangwa icyo ariko uwe ndashaka ubwe mumubone nemo mumubone muranaceceka nemo mumubona kuko ubu nari nashakaga kwa karindi kara buri poste wese buri muntu hise agatsitara mutinganye umuntu wese agatsitara ariko ubundi mbaba ahubwo ntimwanitegereje neza ndashaka kubafotorera neza nkabereka kuki atabanje guhanagura neza telefone ngo murebe ndashaka jo kuzafata umwanya nkamubwira ni hanagura neza telefone utange video igaragara neza ese nimba ari fiel yari code kuki atari kwishyira hanze ngo nawe mumubone cewe ntihagire ubwo nabonye ngo jihadi we nta n'isoni mu Rwanda umuntu akicara agavuga ngo ngo ahunze ngo agatsiko n'abanyamategeko aberi ni umukuru ko wize amategeko uriwo kwicara ukavuga ngo yangwa ahunze agatsiko mu Rwanda mu gihugu cy'u Rwanda tuzi amategeko asoni mukicara aha bamwe bakazamuka mwebwe muzi n'ubwenge ngo mu Rwanda haragati uwakumva uvuze ngo mu Rwanda haragati ko yavuga ngo iki ko tuzi ko leta y'u Rwanda yakumiriye udutsiko n'udusanatwa ahubwo uvuye mu rugo ugiye mu gatsiko uyu mugabo ngo ninde uyu mugabo maze kuvuga wari wanyandikiye gutyo mwabonye poste yakoze mureke kwitana ba mwana matiku yo muri iyi mihanda nta hantu ahurira na gatsiko mwese mbafashe video buri muntu agiye anyoherereza aka video ke kuko ari kubigenza najya mvuga nti ubu mfite umwanya ndiho ngo urwango rwaratangiye nta rwango ngira no brena uranzi neza n'abantu hano twahuye twanaganiriye nta rwango ngira ariko kuvuga ibiriho si ikibazo no kuba muri kuvuga kuri iyi video ntimwumve ko ari ikibazo ariko ndashaka kubamenyesha ngo nta ruhare nabigizemo sijye wayifashe kuko nta niyo mfite kuko n'umufite uburenganzira bwo guhaguruka nkajyana mu rukiko uyu muntu wari kodinze yes kandi bamuza nawe yaba ari hose bamufunga ibintu by'ibanga n'ibanga keretse iyo mba nabigizemo uruhare ariko mu gihe ntabigizemo uruhare jihad nishyize hanze gute ngo bagukubise inyundo iyihe ingeze iyihe kuko mu by'ukuri ikibazo mufite ni ikihe ikibazo cy'ubutinganyi kivuyeho mugeze ku kibazo cya video ikibazo cyo kutagira imboro kivuye ninde udasambana hano ninde utakora imibonano mpuzabitsina ninde hano mwese ntago mufite abantu mushobora kwicanga mu buryo bumwe cyangwa ubundi mumenye n'uwo muntu twari kumwe nawe ariko yambabariye akaza hana akazana ako hasebe uwaserutse ubu jyewe mufite ikibazo cyo kumvana ako karubanda koko cyangwa ikibazo gifite uwayifashe nagaragare nawe mumubone tumwote neza ahubwo nahita mvuga nti ariko wabitewe n'iki kuko ngo abantu ngo sinzi umuntu uvuze ngo abantu ngo badafite ubwenge ahubwo abantu mufite ubwenge muraza mukicara mukavuga ngo mukihisha inyuma hari umumama hano bampaye ikodize witwa Shanto thank you so much Shanto imana ishimwe ubwo nawe izo video zifite fata iyo video yanjye ufate n'izo ngizo ufite uzikompiyaringi uzinganye uzigereranye ureta uvuga ati ahubwo se bite murambwira izigize ibyaha video yanjye nta cyaha igize kuko nta cyaha nakoze njyewe no nta cyaha nakoze kuko ntabwo nashyize video yanjye hanze ahubwo yago naze ahangane n'amavideo y'abana b'abakobwa yashatse kwicira ejo hazaza bamwe n'abahanzi abandi n'abadije abandi bafite ubuzima akabafata video akarikodinga yarangiza akabika kohereza agasheyaringa naze ahangane nabyo areke kuvuga ngo ahunze agatsiko akahe gatsiko you guys iyo muri aho muri gushimagiza ngo agatsiko nta soni
Eh birenze ku magambo yakoresheje ngo araje ngo arangize umuntu murengeje ukuntu muraje ibyo yakoze byo kuvangura abantu mu karere n'ibiki nijye mubishyizeho kuri video ntagizemo icyabanyereka muri buriya mwabonye harimo fruit ibintu bitagaragara ntiyahanaguye kamera icyari kubanyereka mukareba noneho neza noneho ibaze no kwicara ukavuga ngo jihad nta gasilamu can you imagine ukuntu muri nibicucu bidatekereza ngo jihad nta gasilamu allo video muri kuyireba ariko mukumva muraryohewe cyabanyereka muri bed hariya iriya ni privacy Uyi kibazo nuwayishyize hanze namwe mwese mbisubiyemo nta kibazo nagize kuri video you guys hatagira unyumva gutyo nta kibazo nagize kuri video ahubwo haramutse hagiye video zihari zirenze zina izi nibwo mwahita muvuga muti turumiwe tubonye isi kishishobora none se ubwo mwibwira yuko imyaka mfite nubwa mbere naba ngiye naba nkoze imibonano mpuzabitsa na mbega kariya ni gashya naba nkoze none se kuki ntazindi muri abantu nibwira yuko uburiri nshobora kuburyamamo ngenyine n'amezi atatu agashira afite sheri hari ushobora no gusanga narashakaga ese bubwiye n'icyo kuri video ntashakaga kwifatwa mu zifurani zose nongeye kuba mbaza no brainer kandi thank you so much no brainer ibitekerezo bya benshi nagiye mbyumva muri gusunika ngo godfather navuge abantu mwakomezaga abantu mwese niko aha nta ntera hamwe zihicaye zisha abantu ziri no kuzamuka zikandika zikanavuga ari nabo bicaraga ngo ihuze n'uriya ngo musenyuye ikintu cyakubaye umuntu muretse gato muretse ni igiki cyabaye igikuba cyacitse n'icyo nishe umuntu nta muntu nishe nibye ibaze iyo mubona video nibye nk'akantu muri supermarket niyo yari inkuru naho video y'agapipi karaho we aya bebe abwaye ntawaza uskuntu mwabishyuhije uyu santo izo ufite nizo ufite bebi ushobora no gusanga afite n'izindi nta nimero yawe ngira nta nubwo nkunzi banyuhereje rekodi yawe baravuga ngo uyu mumama namwe no brena nawe uzibonye niko ubu mu bantu yago afitanye nawe ibibazo ku muntu yibagirwa uwamugiriye neza ntiyibagirwa uwamugiriye nabi nibye jihad ushobora no gusanga ndi ku mwanya wa mbere abo basangiye abo bahuye wowe ntimwari inshuti mwaje kwiyunga se mwarapfuye iki ibyo mwapfuye wabigizemo uruhare godfather singo ntiyaje hano akamusabira amafaranga bari kudutuka bari kutwita batinganye bakamusabira amafaranga akayamuhiye yamwituye iki ntiyamwituye kumuvangura mu bandi ibyo mubivuyeho mugiye kuri video ko aricyo kibazo muvuye kuntu yateye ubwoba dabiju muvuye ukuntu nta soni afite ama video menshi y'abana b'abakobwa nyashyize hanze ahubwo mwanashaka mukambwira buti jihad please stop it tuzana amajwi avuga ngo ndaje sigaje umuminisita umwe ntashaka kuvuga hano izina tubizane se mwajya hese ko mwahita muva umucurama burya muri aho ngaho muri kukagendera ku kavideo ndaho ngaho ngo ndi mu gitanda yes hariya nari nanafunze bye ku buryo n'umukozi wanjye ataza ngo akomange ngo nta n'uwamenya ni nyuma akantu gato nshaka kubaza ahubwo se uzi ibyiza musabe yago nimba ashaka gushyira ukuri hanze ntiyari yavuze ngo agiye kuzana video ndi gutingana iriya se niyo iriya video niyo mumubwire muti yago dukeneye ukuri hanze umuceri wose hanze basmati are ipira wa uyu muntu nawe mushyireho tumwotemo gato kuko nge ntago ari gema kuko ubugenda iko turiya n'ubu turi kuvugana n'ubu yananiwe no guhumeka ndamubwira nti bitindaho bampaye aya mafaranga yago yanyishyuye yes please take money ntaribi nanjye mbonye ukombaho gutese n'ubu ngubu nanjye yagize umbwira ngo ndishyura yandegera uretse ko nge ntabikora hari video nzi nabonye z'abana b'abakobwa banarenze ku buryo bashobora no gutambuka bakavuga bati silei urahari urahise naho jihad ndahita bahite bareba agapipi mu ipantaro bahite bimajina agapipi mu ipantaro bari bazi ko katanarimo noneho ibaze ko mutazi no kureba ngo ntago siramuye aloha ibi rero ndi kubikunda cyane kuko mufite amaso ntimunareba mwekwirengagiza ibibazo yago yiteje ubwe nta muntu wamuteje ibibazo muri iyi mihanda nawe
ubwo mwari muri ko ataka Godfather mukanya Godfather nta kibazo yagiranye nawe yaramufashije nkuko afasha abandi bose hano muri social media abahanzi ana supporting abantu yamuhembye kumuvangura mu bande abantu bose njewe mvuga inkuru ziri hanze agasonga bugari kabaye agasonga bugari niko sanja njewe ni nyamunzu igira hino ariko tubukozanye njewe ni nyamunzu aho muri Canada uri pepe ngo agasonga bugari yes muzahura mukiceye muje kureba Jihad of course kuko mbambazaniye inkuru guess what mbambazaniye inkuru nejo ndabyuka nje kubaha ikiganiro ndabahasho rwiki abandi bari kumbwira ngo pore pore yikiseje napfushije umunsi napfushije muzampe pore Hey, na pore ngo yihangane nabonye batangiye no kunyoreza za World Dream Meeting ureba ukuntu njya gufata ka coffee ibaza ariko kugira ibintu nka biriya abantu bagatangira bakagukeyaringa ahantu haba diaspora bahari ngo batangire nabo banke yaringa ariko di barahari baruzuye eh none ubu mbabaze ne kwa Shadi Boubebe bakurajije urungu video n'ubu ngubu Shadi Boubebe ntababije ibaza ariko iyo hasohoka nka video ndi kurongorana n'umuntu mu gitanda niyo yari inkuru ariko niyakure kubanze mbibaze ntibizo cyane please bya bas ndabizi nyine no brena brete gato no bre jureka kuru muhuha njewe brete ngo nari brete nakumvise uri umunyarwanda wuzuye iyo umuntu ambere y'umunyenduga mubera umuganze ntaguru umwana mubi duhuye inshuro nyinshi nuza kuvuga nabi tuzabyumvikana turumvikana ariko no bre mbabarira umbwire uzi video ziri hanze aha yago yari ndazizi None kuzizi iyi yanjye niyo yakiye igikuba ubu mbese iri ni yawe rega yawe yambabaje yakubabaje uzima mvuye yakubabaje se yambabaje yakubabaje wowe uzima mvuye yambabaje uribuka duhurira yego ntago yambabaje cucu ntago yambabaje uribuka duhurira ja uribuka duhurira inyarutarama warambiye ngo barimo kumpinga bari gushaka video yanjye jihadi ndi mu buriri ndyamanye n'umuntu uburetse uziko uburetse iri ya video cyangwa nuwayifashire uyu Jihad mureba bohereza umuntu baramwishyura ngaje kumukuramo video nkuko wakishyura umukobwa na nubwo yaje wanje kuko igitanda cyanjye ntiyakigeramo agomba kuba ari abo mwana mwiza abwira Jihad aramubwira ngo ibyo bintu Jihad yabimbwiye mu kwezi kwa gatanu kwa gatandatu arambwira twe pawuriye muri training aha narambwira ngo Brenner kunundeba bohereza abantu kuza kunchakama ama video bakandikodinga kugira ngo nzaje hanze kugira ngo bandangize yabimbwiye icyo gihe ntago ngiyewe kuri ngiye mu byukuri yabimbwiye kera arambwira ati ngerageza kwirinda no kwitwararika ibyo bintu yarabimbwiye ntago ndi kugumbira twarabiganiriye arambwira ati ko uwo muntu kintu yankoreye yari umufana wanjye ari umukunzi wanjye aramwa Jihad nge sindi umwana mubi ikintu ngiye kugukorera ngiyewe ntago nzagufata iyo video ngo bari biciye mu modoka namwe Jihad ndakwikundira bisanzwe banyohereje bamu mafaranga kugira ngo nzaze ku recording iyo video ibyo Jihad yarabimbwiye nabihamya nkanabisinyira twarabiganiriye arambwa ati imihanda tubamo irimo abantu batoroshye ati kubera ko nanjye ndiyizi atari ko abantu benshi barampiga bakambura kuri iyi tariki twicayeho kuba hagaragaye video nta muntu wonyine wabonye uwayifashe nta n'umuntu wagaragaye I mean hagaragaye video ya Jihad Diego ariko ikintu cha kubabwira muri industry mubona y'abastari batandukanye aba Slay Queen ari ama video menshi none se naguciye mu ijambo iriya video wabonye ari umuntu twari turi kumwe cyangwa yari ari kure yanyu oya ni video call umuntu yari recording hawa rero uzi ikintu mugiye gusaba yago kwa so mucera shaka ko tumena hanze ko tuyifitera ko tuzana n'imihinde n'imishinwa n'imipakistani yahenze nashireho uwo twari turi kuvugana eh ubikivuga rero nibwo kigiye gucurama ubwo muzango muhuze ngo mugire mute yagubwe yarampiza arambura yes yarampiza arambura yigeze no kunjyana kundega muri ribu no kuvuga ngo bene wabo ubwe niwe wiviriye yaravuga ngo ngefite bene wacu Jihad ngomba kumufungisha kuburyo nitabago akambwira ngo ndahanaha ntiriko ni wowe nkeneye kuburyo nabantu bafashe icyemezo bakavuga bati no nta muntu ushobora kwentroduce uyu muntu ngo amubaze ndangije ndabazwa ndataha urumva you guys video iyi cyokora uzi ikintu cyari cyambabaza mu buzima nuko ari twari kuba turi kumwe imbona nkubone ariko umuntu mutari kumwe afite telefone arasettinga ikibazo singe
ikibazo singe ikibazo nuwa rekodinze akishurwa te namafaranga ni mabi kandi ni meza bagomba kubaho akishurwa agashira video hanze uzi igihe nzavuga ibintu bikomeye cyane kanashyira hanze ibintu bya danje mutana mutarana bona noneho ni gihe azamfasha ndanakomeza kubisaba uyu muntu nti wambabariye ukamubwira akabishyira akashyira hanze twese turi kumwe agashyira hanze noneho namajwe nibwo muzamenya ukuri mureke kwisha muri video yo gutya ariko mwamboje umuntu utarayibona ari hehe nge nange ubwanje nayibonye ndavuga nti wow none ngo umuntu ngo afite ikibazo ikihe kibazo kwere ubu nange mpunga igihugu se mvuge ngo agatsiko k'abantu bo kuri Twitter bateranye bari kunya cyuzinga never ndi mu gihugu cyanjye navukiyemo abatakirimo wenda ni mu buryo bwo guhaha no gushaka imibere ariko muzi ko igihugu mu gihoza ku mutima aha hari intera hamwe n'ibigarasha byisha abantu bari gutinda kuri video ari nabo basabaga ngo hura n'uyu urwanyuyu none se ubwo twe tugiye gukora iki ni plaidoyer ni na advocacy ni kino fa so rero nta gikuba cyacitse abantu bakomeje kunyanikira ngo Paul nge nta kibazo mfite ahubwo ikibazo muri tayari kureba andi ma video mutarabona uretse nayange nayandi nizere yuko nta muntu uzaza kumbaza ngo nyoronyoro ngo kuki washyize hanze iyi video nizange ziri kujya hanze nge nta kibazo mbifitemo nizere kundi uzabona video ye hanze atazabigiramo ikibazo Chanto nawe nizere ko amakuru dufite nuko ari abadiaspora benshi video biri hanze Oya buretse ariko jihad tubigishura umuntu video dufite tuzasora iki baravuga ko umuntu mwari muri kuvugana ari mu diaspora baravuga nyine niyo mpamvu kugira ngo tuve mu bitendo tujye mu bikorwa nkeneye video y'uwo muntu ari hanze ubwo uzi ko umwabaje umuntu dukundana se bamwaje ariko namuke nti baby nti ntago narabinga mana kwari kure Seri wanje yababaye yarakaye yanyandikiye ati ndababaye gute twari kumwe hari gutya papa ariko mbabaze ariko mubonye ukuntu hahiyera ko kariya mwabonye aragace babahaye yose harahiye ahubwo bambabarire bakomeze babahe ni video bashatse kukubabaza straight bita byoro bigana kuri Sheri wawe ni wowe ufite ubu ngubu akademisiyo Jesse narakai kandi uzu wa nguwa bishyize hanze ubu ni ubwo ari gufiringa ibyo yakoze eh kubera iki indonki ndamu umva rero tutudatinza ha ikibazo cya video yewe ntago nabitinze ho nta nikibazo mfite bayagiye muri Uganda bwayi namwe mwibitindaho yagiye Kigali irahenze shushu irahenze ntago Kigali yayishobora yarakenye ntago yayishobora shushu ikindi ntago yahaba nibibazo afite by'ama video y'abana b'abakobwa yashyize hanze urumva haraba DJ haraba vukara n'umunyamakuru umwe arahari ni yirutse nabagiye gatabahunze stress na azagaruka jihad nta kibazo mufiteho rwose yahunze ibibazo afite ibibazo byinshi nta gahunze agatsiko nta gatsiko kari mu Rwanda nimwicara hamukemeza ko mu Rwanda hari agatsiko ahubwo babamfatire bashyire muri libo babafatire babashyire muri libo leta y'u Rwanda nta gatsiko yavuze yuko hari agatsiko kashatse kumwica ngutwara iki se inkeshani hakama mwimwe utwara iki se afite iki ahunze agiye yaguye ibikorwa nobre wowe urahamya yuko yago yahunze agatsiko tell me please free to play please nago nabihagararaho namaguru yanjye voilà uretse namaguru n'ururimi ntirwabisohora muze murebe bigarasha ukuntu bigiye kwandika ubu narugo bigiye kuva ku bantu bari bahanganye ubu nibigiye no ubu nibiribe bikino ku bantu bari bahanganye muri social media bigiye kujya ku rundi rwego ngo yahunze ahunga iki se abagiriyo bajya sa baragenda abayibutse yuko muri cyaragatukaba niba hari igihugu hari umutuka muri isi niba hari igihugu gifite umutekano muri isi gifite umutekano nobre ubu hari umuntu ushobora kumfata akanantunga urutoki mu byukuri Hehe se ubu hano muri kino gihugu ubu yagwaricaye akora igenzura asanga mu Rwanda haragatsiko
video si ikibazo, ikibazo ni ibibazo abantu twifite. Oya, thank you. Mu Rwanda beshe ko hari warekanga kubaza ikibazo. No bre. Warekanga kubaza Jihad ikibazo. Bibiri gusa. Umva nkubaza, numbaza untuka ndagusubiza ngutuka. Numbaza mu kinyabupfura ndakubaza. Ntabwo. Yes. Yes. Wavuze ko ino video gushimishije ariko ngende byuburyo imeze nakubaza se niki cyagushimishije cyakabiri. Oya, oya, mba nakubwiye ntiranshimishije. Byari kunshimisha cyane uwo twavuganye yabari. Thank you. Okay, cyakabiri niki bibonaniza iki kugira ngo ibibazo nk'ibi ngi bishobora gushira ubuzima bw'abandi mu kaga cyangwa se icyubahiro cy'abandi bantu batari mwebwe ubwanyu mufitanye ibibazo. Ishora kujya hanze ndetse kikangiriza image zabo bibananiza iki kugira ngo ibi byose mufite Jihadi umeze neza kandi umere neza unywa gacyayi kawe ntabwo wagamba ni igihugu ntabwo wishe umuntu dore nicyo gikorwa kibi cyane wakora kuri iyi si ukomere wihangane na twese bano bari hano twese tugiye kwicheckinga neza wasanga hari news z'abantu ziri out there so ibyo nyibyo ntibijya aho ngaho ngo abantu bajye kuburinga ngo hari ikintu wakoze kibi wari mu cyumba cyawe nk'uko bisobanuye wari muri privacy yawe nk'uko bisobanuye ahubwo wari kinza ari ama video ni ufite icyaha nuwa ya postinze ni ufite icyaha sindi bukomentinge ku bintu mumaze iminsi mupfa ibyo mwapfaga wagira gutyo ukamutwikana wakava yakagutwika agatiminga nabantu naho gatiminga nabandi so it was a fair deal ariko abanyarwanda twigarukemo kwangana urwango rukageraho wifuriza undi kumwica kwangana ukageraho wifuriza undi muntu gushyira news ze hanze wamwinjiriye mu cyumba cye mumenye neza ko ibi bintu ari ibintu by'urwango kandi bivuka kukomeza tukiyanga bikatugeza aho twavuye guys mujye mugira limit yo mugiye kwangana nabantu mu limiting muvuge ngo niba nanze umuntu ni mwange ariko hari ahantu ntagomba kurenga hari ahantu ntashobora kumwangira kumwanga ngo ngeze kumwifuriza gupfa ari cyo cyaha cya mbere imana yanga kugira ngo umwifurize
kuba yavaho mu buzima mbese kumara ubuzima bw'umuntu ntabwo wibye giha ntabwo wishe umuntu inoza mu cyumba cyawe urimo gukora ibyukora na mugenzi wawe ubu twese twiyambuye hano koko buriya duteye neza cyangwa private parts zacu koko buriya ni nziza cyane zirashimishije kubona hano iyi public iri hano twareba gihadi tukumva igitsina cyane ni cyiza cyane cyangwa se cyundi muntu buriya igitsina cy'umuntu muryamana nicyo kiba giteye neza n'icyubureba ariko umuntu mutaryamana it's disgusting as hell so nimwiyumve neza ko namwe mugiye muri mira mukireba ibitsina byanyu muri disgusting so mwijeho kubura ingundi mwana ngo nta siramu yengo ntarebane ngo ntibireba neza just because he's not your boyfriend niyo mpamvu buriya byaba disgusting ariko you guys also ibyanyu nabyo biri disgusting as hell so mureke kuburinga gihadi nta kibi yakoze we buri wamurebaga niwe yarebaga ateye neza niwe yarebaga ibyo bintu byo bimeze neza so mwese ni mu coming down and shut the urumva muceceke mureke kuvuga ibintu biteye ubwoba hangaha mwamuburinze mwagiye aho ngo muravuga umuntu ahubwo barwanye akagera time yo gufata ibitsina by'akabita hanze kandi gihada bafite private siby'abantu abiryamiye atararita hanze nawe buriya hari ibyo afite so mureke oya birarenze izinzangano zacu zirarenze mwabantu mwe mureke du coming down niba urwanye n'umuntu let it go breathe in and out drink a lot of water calm down sleep senga mureke kugira imitima mibi next day byongibyo biri muri moving on kuko ibi bintu byo kwangana ngo ndagiye ngo ntwika gihadi to the end mbanze mu shrinking ise apfe aveho ndebe kwapfuye mu bantu public mwange it doesn't work that way banange mu coming down mu breathing in twese turarakara ariko ni mureke kwica abantu mukabicisha depression kubera ngo mugiye kwangana ngo kuri umunyarwanda ngo wategetse kwanga ese twavumwe nande mana yanjye twavumwe nande koko kubera iki turi ubwoko bubi kubera iki utongana n'umuntu kamwifuriza imodoka kumugonga gapfa giha calm down you'll be okay and this is done kandi ubivuzeho ndishimye ngewe cyane nayo inana babaye kuko utanavuze by right now uravuze amen move on go to work kandi mani guhumugisha thank you no brainer bye welcome eja derageza no kuneza imbere ngewe rwa gatanu nkorera muri hotel mfite band icuranga jada jaza kunteza imbere ubu ni umukiriya wanje ushobora kumuvuga nabi naba mpombye umukiriya nimuze gukina hano ako nyine na garuka uzi niyo byagenda gute ntago urufugo kuvuga ntago byabura ntaza kuguteza imbere nahandi nabandi ndabasupportinga sibyo yewe ntago umutima nk'uwo nsigaye no mfite amahoteli menshi none nsigaye nkorana na Sheraton kagira amahoteli nawe umva naho nzahagira tugomba kugusupportinga mu Rwanda ni ya Blena hano murebo abantu bafite ubukwe ama event we mwagiye mu makazi bakaguhe abantu ma muri hano abantu bafite no wampereye Boscan shuti yange this ijambo akavuga basanga wino hano inkuru yavuze ngo ntango nta mu avoka you know ariko nkiyisho yo muyishyira kuri TikTok tuba twinjije ubu mbuza amafaranga Godfather bari nani Boscan bari gukorera hari avisa kwala bila Boscan wala Wallahi mambo ni mengi uduhayesho ariko ntacyo navuga muri make ndavuza ati nta mu lawyer mfite erega hafi kwatwitse Godifa nani Bosca wallahi bila ubu uzi abantu bibyaho bibatunguye baragenda bakaryama bakiyoroza uzi ndabyutse sanga telefone yuzuye poreza urudirimiti ahubwo aba diaspora muri aha mugire vuba namwe muzane poreza urudirimiti we Anyway, reka mvuga kantu. Madam Biden harima turagusubuza cyane. Akanarinje kuvuga akantu kanza mu kundi ntago nkunza kuzamuka muri iminsi nararokotse. Mba nibereye hasi chini ya maji. Ikintu cyari kinzamuye hari umuntu waruvuze ari umumama n'umumama. Yes. Waravuze ati
Ese abasilamu ko bada ko jihad ari umusilamu akaba adasilamuye ibintu bimeze bite ndavuga ati oya eh nange ibyo bintu bari bimbajije nayo ndavuga ati reka da ibintu by'amadini rero nizi naya matiku turimo ntago amadini ni ibintu biri sensitive cyane mu Kristo n'umusilamu twese turi bamwe ariko nago ushobora kubizanamo kano kanya tuvuga ati ko ari umusilamu ko adasilamu oya jihad afite idini rye ntago bihuriye no gusiramura ntaho bihuriye buri bafite uko bimeze muri make ikindi navuga wowe na yago mufitanye ibibazo ariko aho byageze rero kutafuta yani sinzi kuna bivuga mu Kinyarwanda aho byageze kugira n'amafoto n'amavideo bijye hanze ibintu ushobora kuba uri gukora ikintu kugira ukomeshe umuntu ariko ugasanga nawe ugiye mu makosa no arenze kurusha uko wabitekerezaga mbere muri make ni kwa kundi ukora ikintu ushaka gukomesha umuntu nyine yumve ko nawe amubabaza cyangwa umufite amabanga ejo nejo bundi ugasanga bibyaye ikindi kibazo ntago ngiye muri ntago nabyishimiye ko wowe uri umugabo na yago nawe ni umugabo ntago byakagombye kuba byagera kuri zi ntera niba ari ntera ahubwo umva Bosca Imana ishimwe hari ukuntu bajya bavuga ngo umuntu aragufunguriye ubaramfunguriye hari ibyo mugiye kubona soon ariko nyuma yuko uwo twari kumwe agaragara tukongera tugakora indi space hanyuma video zikaza zisuka nk'urubura uwo mwari muri kumwe ntago ashobora kuza kubera ko nimba video yasohotse yikase umutwe hari ukaba uri kugaragara wenyine urumva ko ntago ashobora kuza ahubwo nyine nimba wowe no ugomba kumushakisha mukaganira akavuga video kuko niye mpamvu ituma umuntu afata video there is a reason why nuko era ariko nkubaza akabazo kamwe buretse gato Bosca impamvu umuntu ashaka kwifata video buretse gato wa bay Jad ndamurekura mukanya n'ubundi ninjye wamuzanye nabimusabye and thank you Jad for being honest buriye reka